J'ai vu des personnes se faire tuer de mes propres yeux. J'ai vu mon voisin à terre, c'était un vieillard. Il y avait aussi un infirmier et une maman qui ont été tués avec des coups de machette. J'ai vu un enfant touché par balle. Heureusement, il n'est pas mort. Selon une enquête préliminaire de l'ONU, au moins 131 civils ont été exécutés par balle et par arme blanche fin novembre. Le M23 nie avoir commis le massacre et accuse l'ONU de ne pas avoir respecté les principes d'une enquête indépendante. Pour la société civile de Rutshuru, le bilan est plus lourd. La délégation enquêtrice n'a pas foulé le pied sur les Kishishe. Les civils qui ont survécu à ces massacres sont encore sous otage du M23. Donc il n'y a pas ni liberté d'expression. Donc c'est un chiffre qui peut basculer jusqu'au-delà de ça. À Goma, le massacre de Kishishe a marqué les esprits. Des violences qui, selon ce chercheur, ont poussé la communauté internationale à réagir. Nous avons suivi la réaction presque simultanée et de l'Union européenne et de la France et d'autres puissances qui disent « nous condamnons ce qui s'est passé » et surtout qui disent « il faut que ça s'arrête ». Mais je pense qu'il ne suffit pas de dire qu'il faut que ça s'arrête. Encore faut-il poser des actes. Pour les autorités congolaises et les experts des Nations Unies, mais aussi les diplomaties américaines et belges, le M23 est bien soutenu par le Rwanda. Demain s'ouvre le sommet Afrique aux États-Unis à Washington. Est-ce que vous avez un message aux États-Unis? L'Afrique ne doit pas exister seulement par rapport à ses richesses, à ses minéraux. Aujourd'hui, nous savons que ce sont les minéraux de l'Afrique qui ont la solution par rapport au changement climatique, par rapport aux nouvelles technologies, et c'est une bonne chose. Mais l'Afrique ne doit pas seulement compter par rapport à ses richesses. Il faut absolument qu'à un tel sommet puisse être évoqué la question des sécurités en Afrique. Nous avons des minéraux, nous voulons bien avoir des échanges commerciaux avec d'autres pays, mais il faut que ce soit des échanges gagnant-gagnant. Et je pense que ce qui se passe en République démocratique du Congo, où en fait la population paye cher d'avoir toutes ces richesses, ces terres rares qu'on a en République démocratique du Congo, il faut absolument que dans les sommets comme ça, ces questions puissent être abordées. Le sang des Congolais a trop coulé, ils ont besoin de la justice, de la vérité, ils ont besoin d'une une réparation. Et l'absence donc des non-répétitions de tous ces crimes qui ont duré déjà plus de 25 ans. Alors dernière question, est-ce que vous avez un message aujourd'hui aux Congolais aujourd'hui qui nous regardent? Il est très clair aujourd'hui, nous sommes abandonnés par tout le monde. Et je pense que ce que j'ai, le message que j'adresse aux Congolais, il faut que nous puissions prendre notre destin en main. Et les richesses que nous avons, au lieu de nous apporter le bonheur, tout le monde veut avoir sa part du gâteau, et malheureusement, dans une manière brutale, avec des atrocités. Je pense qu'aujourd'hui, il faut absolument que tous les Congolais comprennent que nous sommes les seuls à pouvoir nous prendre notre destin. Radio Bumwe uyu munsi turi kwa gatatu itariki 10 n'enye z'ukwezi kwa 12 umwaka ni 2022. Tukaba twinjiye mu studio za Radio Bumwe turi kumwe na Bwana Jack Baraka. Nkabamwe twumva ngo musuhuze bakunze ba radio bumwe, musuhuze abanyarwanda bose aho baba baherereye, ndetse n'inshuti z'abanyarwanda nabo bose bumva imirwi y'ikinyarwanda, haba muri Congo, haba Burundi, haba Uganda, aho hose abumva imirwi rwacu baherereye. Murakoze Bwana François kuba nanone duhuye kugira ngo tuganire ku bibazo biri muri karere k'ibiyaga bigari byo muri Afrika. Kani nkabashimira cyane ku buryo mwitanga kugira ngo amakuru agere ku batwumva, surtout abumva ururimi rw'ikinyarwanda. Kandi nkasuhuza n'abari buze kutwumva kuri radio umwe, nkaba nishimye cyane kuba turi kumwe nawe uyu munsi muri kiganiro, kandi nkaba nifuza yuko turi buze kugira ikiganiro cyiza. Urakoze Bwana François. Murakoze cyane, twongere kandi tubashimire. Banyarwanda, Banyarwandakazi, uyu munsi tukaba tugiye kuganira n'ubundi ku ngingo zigera kuri ebyiri, ariko mu by'ukuri wavuga ko ari ingingo imwe ntabwo yayibeshye, kuko zose zifite aho zigiye zihorera.
Nubundi turagaruka ku mutekano muke mu karere k'ibiyaga bigari aho intambara mu burasirazuba bwa Congo ikomeje guca ibintu aho twabonye ko ubwicanyi bwabereye Kishishi bukomeje kuba ikibazo gikomeye cyane aho yaba communauté internationale ishinja M23 na Leta y'u Rwanda aho communauté européenne ishinja RDF na M23 ndetse na Security Council muri UN nabo bakaba barabyemeje ko Kagame agomba guhagarika ubufasha ahereza M23 bigaragara ko mu by'ukuri nk'uko Leta ya Congo ibivuga Congo iri mu ntambara n'igihugu cy'u Rwanda ariko bikaba byarafashe n'intera ubwo mu cyumweru gishize habaye ubwicanyi muri Kishishi isi yose igahaguruka ikavuga ati ibi ngibi ni ubwicanyi ndengakamere nkaba ngira ngo mbaze umutumirwa icyo abivugaho ese ko cyagiye bari barahawe cyo gusubira inyuma ari barabahungu ba Kagame bagomba gusubira inyuma aha yaba ari amasezerano ya Rwanda uko yabiteganyaga ari amasezerano ya Nairobi uko yabiteganyaga bigaragara yuko ahubwo bagumye kongera ingabo ku rugamba ariko ari nako tubona ko n'igihugu cya Congo nacyo gikomeza kwitegura kandi ibyo birumvikana nk'igihugu cyatewe kigomba gukora imyiteguro kugira ngo kirebe ko cyagarura umutekano mu karere kibasiwe na ziriya ngabo za RDF bakusanga ziza mu mutaka wa M23 nk'uko twese tubizi M23 ntayibaho ni abahungu ba Kagame RDF baza iyo bamara kwambuka ku mupaka bagahindura izina bakitwa M23 nagira ngo nkubaze niba hari amakuru arenze abo ufite ku bijyanye haba mu karere k'imirwano haba mu buryo bwa diplomasi ese bihagaze gute ko tugumye kubona ko isi yose nzavuga ngo isi yose ibihugu byose bivuga ari kijyana barimo gusaba Kagame na RDF ye guhagarika buriya bushotoranye ako tukatubona ko nta gihinduka kuko tubona ko nubundi agumya kurundanya ingabo n'ibikoresho ku mpaka niki mwabitubwiraho murakoze bwana François kano nyire mbashimire kuba duhaye umwanya kugira ngo tuganire kuri iki kibazo bwana François birababaje cyane kubona abantu biyita ko ari abasirikare baje kurwanira abandi kugira ngo ubuzima bwabo ukomeze bubeho neza akaba ari nabo bajya kwica abandi baturage muri karakare iri amasakre yabaye nawe bwana François arabibonye nk'uko amakuru abivuga n'abagiye sur le terrain bavuga ko ari abaturage n'abaturage bishwe bicwa kurusha uko bica inyamaswa umuntu akibaza impamvu biriya bintu umuntu utekereza umuntu uri kurwanira abandi uburenganzira bwabo ashobora gukora ibintu nka biriya biriya rero bikagaragaza yuko M23 ntabwo iri kurwanira uburenganzira bw'abaturage bo muri kara karere ahubwo ishobora kuba ifite indi gahunda tutazi kubera yuko ukuntu bari abaturage bishwe ugashaka kumenya impamvu ugeraho nawe ubwawe ukaba confondu par rapport yazira act zakozwe ukibaza uti se bari abantu barashaka iki kubera iki bari kwitwara kurusha inyamaswa kubera iki bari kwica abaturage kandi abaturage nta kintu babageza nta kintu babakozeho rero wabonye ko amahanga yose yahagurutse agakondana ziraza masakre ariko ikibazo gihora kigaruka kubera iki bakundana za masakre ariko ntibafate de sanction contre abantu bari gukora izo za masakre tugahora twibaza impamvu tugasanga yuko
nkuko hari umujournaliste witwa Colette Brackman akaba ari umubiriyikazi yavuze ko le Congo n'a pas d'amis. C'est tout muri monde aho ubuzima bw'umuntu surtout ubwa bene wacu muri kara karere tutarebye ubwoko tutareba karere baturukamo tukibaza nimba kuko bafite consideration en tant que être humain ariko bwana François ntitukarenganya amahanga kuko ibyo bintu biri gukorwa ku butaka bwacu kandi bigakorwa n'abantu biyita ko bakomoka kuri ubwo butaka to urumva yuko ntago twakomeza kurega amahanga kandi tuzi neza abari kubikora yego haba ari kubafasha kuri ibyo bintu ariko abantu bari kubikora nabita ko nabo bakomoka muri ako karere ugasanga rero kugira ngo uje kudefanda cause nkiriya ugasanga ari gihe biba biruhije surtout uje mu mahanga kuko barakubwira bati ngo ça c'est entre vous rero ni gute dushobora kugira ngo turezolve kira kibazo est-ce que comment est diplomatie twitegure kurwanya iyo nta na qualification fite abo bantu bari gukora ibyo bintu nk'ibyo imbaraga bari kuzivana he kweriki jusqu'à présent communauté internationale ubugayo itari yafata icyemezo gikomeye yo kugira ngo gisanctione ababiri inyuma ibyo ni ibibazo turi kwibaza bwana François ariko igisubizo kuri twebwe turakiza naguciye mu ijambo nahoze nkurikirana bwana Dr. Mikwege kuri TV5 yavuga ati harageze ko twebwe abakongomani ari twebwe tugomba kwishakamo imbaraga tukarwandira umutungo wacu batuziza kuko ntawe udukunze ariyo community international uteza ibibazo baramuzi ariko bararuca bakarumira ati ibu ngubu icyo mbona nuko abakongomani urubyiruko rw'abakongomani ni ukuvuga abana b'igihugu ari bagomba guhaguruka bakarwanira gakondo yabo icyo kintu yagisubiyemo nawe nk'uko urimo kugivuga vraiment ndumva ariyo solution Congo yagombye gufata umwanda uri imbere y'inzu yawe nta wundi muntu uza kwikuvaniraho atari wowe ubwawe ntabwo ari umushitsi ntabwo ari umuntu uturutse kure uza kuvana umwanda uri imbere y'inzu yawe yuzi ko inzu yawe hari umwanda n'uwivanira donc docteur Mukwege afite rezo il faut que Congo imenya gusukura gukubura gushira ordre mu gihugu cyacu il faut que les autorités congolaises bashaka uburyo bwose n'ibikoresho bishoboka kugira ngo isuku igaruke mu rupangu rwabo naho gutegereza amahanga gutegereza community international ibyo bazategereza bahebe il faut que yo conscience yo courage yo abnegation kubera igihugu cya Congo abakongore bayigira ariko ntabwo bwana François tuza komeza kwemera yuko kuva muri 90 kugeza ubu hakomeza gupfa abantu kuri niyo indwano niyo objectif
dufite yo kugira ngo ziriya za massacre zihagarare hagaruke umutekano hagaruke umubano hagati y'abaturage hagaruke kwizerana hagati y'abaturage maze turebe ukuntu dushobora guteza imbere nanone kara karere kubera ko kara karere nta ugashobora gutera imbere tukiri muri biriye ibaze nawe amahanga tujya gusolicita aid yo kugira badufashe ariko akabona ibyo turi gukora muri kara karere n'abategetsi badufite ibyo bari gukora muri kara karere urumva ko ni frein kuri développement cyangwa se échange commercial entre kara karere n'ibindi bihugu donc Bwana François il faut ko abantu bumva yuko l'être humain ni kintu gikomeye cyane ubuzima se it's priceless il n'y a pas de prix pour la vie il faut considérer kongira umuntu agakonsiderana none undi muntu ko ari un être humain ariko kugenda dans un village abaturage bibereye aho ngaho atari abasirikare ukagenda ugapfata ukica kurusha uko wica inyamaswa ariko bwana Jack Barack uburyo bishimo n'abari abantu nibyo bigaragaza ububi bw'abari abantu ni kuri aho basanzwe babikora kuko turabizi cyane ya system ya mukotanye wonye ko bageraga kubana bakabaga akabako kagacamye ibice bitanu umutwe bagusatrome ibice bitanu ubona ko babaze nk'abarimo gutemagura inyama z'inka hagari ukwica umuntu hari kurasa umuntu gavuga kuti wamurashe ariko twabonye hariya ni uburyo bwo kusilicinga cyangwa uboneka ko akabako bagatemye imicuro eshanu umutwe harimo imipanga nka 10 ahantu hose mu masa ahantu hose mu gwasa ahantu hose uburyo bishimo bari abantu ni ubunyamanswa nizo systeme tubona n'ubundi muri ba bantu baza ibunya hariya za Beni ni systeme zimwe ahubwo bintera gutekereza nta hantu bari abantu babahuriye na bya bintu byo muri ADF n'ubundi kuko urebye uburyo bishimo bari abantu birenze ukwemera n'umwe aramuntu yabyumva Bwana François na handi hantu haba ibintu nka biri atari hari kandi nta bandi bantu bashobora gukora biri ibintu atari bari dufite ikibazo gikomeye cyane muri ra community y'ukuntu bakonsidera ubuzima y'uko bakonsidera umuntu definition y'umuntu niki ariko urumva kumara imyaka irenga 30 uri muri ibyo mbwira generation iri hariya ukuntu izabimeze c'est une generation sacrifiée abo sacrifié c'est un mot léger uri kubona traumatisme iri hariya uri kubona ukuntu abana bari gukura bareba bakabona ibintu nkabiri ntabwo ari ibintu abantu bagombye gusuporta hapfuye umuntu umwe gusa akicuka kuriya muri Europe yose yahagaraye ariko turi kubona umuperezida ubiri inyuma akagenda akavuga amadiskuru comme si rien n'était akagenda bakamwakira nk'aho nawe ubwo ukibaze se ngo nawe bamwakira se baratekereza
kandi bazi aho imbaraga zabo bantu zose ziri guturuka niho nemeranye na docteur Mukwege yuko Congo igomba gufata ses responsabilités igomba kurekonstituer ingufu zihagije kugira ngo ze eradike iriya fléau kandi aho ikomoka turahasi. Il faut absolument yuko les mesures adéquates zifat quoi le plus rapidement possible pour arrêter les gens qui ont commis ces massacres kugira ngo bibe exemple yuko ntago bigomba kongera kuba ibyo bintu birakenewe kugira ngo to move forward muri ntuza iyi processus turimo yo kugarura amahoro ya peace dukeneye yuko ceux qui commettent des crimes pareils soient sanctionnés ibintu byo kohereza des lettres ngo on est déçu, on est... Non. Il faut sanctionner. Abantu bari kubikora. Niba mutabyo sanctionner, kandi mufite ubushobozi, nuko ko muri complice. Kandi nkubwiye bwana François que ibiri kutuberaho hariya muri karakarere. Ni conspiration. Uwashaka à gauche, à droite, devant, derrière, uyo ibirebye usanga harimo conspiration harabashaka ko biba kuriya harabari kubirunisa ko biba kuriya harabashaka ko bikomeza bikamera kuriya ariko ushobora kufite gahunda imana nayo ifite indi gahunda kandi ibyo bizageraho bibe amahoro azagaruka abantu bazongera babane nanone kandi amajyambere akomeza murakoze bwana France murakoze cyane ni ndacyari ku bwicanyi bwa kishishe ari amakuru agumye kutugezaho ko hari bamwe mu basirikare ba RDF boherejwe mu gice cya za Masisi mu mugambi mubi kubera ko iki kibazo cya kishishe kirimo gutwika agatsiko kirimo gutwika RDF n'abasponsoro bayo ngira ngo bavuze bati Kagame ibintu mukoze muradusebeje nibyo ndimo gukeka bakabashaka ikintu cyatuma kishisha yibagirana ejo bundi twabonye mu Rwanda impunzi za kigeme zijya mu muhanda ngo zirimo ziramagana ngo genocide irimo gukwerwa abatutsi muri Congo ngo barashaka gutaha tukibaza ko muri ya myaka yashize ziriya zikiziba zashatse gutaha bakazicamo 20 abandi bagafungwa abandi bakaburi birengero aka kanya ziriya mpunzi ntabwo zirimo gukoreshwa nka propaganda ngo batangire kuvuga iyo genocide igiye kuba kubera ko RDF ishobora kurimo gutegura ubwicanyi bw'abatutsi za Masisi kandi amakuru arahari kubera ko harabanyije kugirayo harimo abasirikare banyije kugira za Masisi ku buryo baramutse bakoze ubwo bwicanyi ku batutsi ba za Masisi ikibazo cya kishishe cyangwa gusubira inyuma kwa M23 cyo gihe byaba bibaye impamvu yo kuvuga ngo ntabwo turasubira inyuma kubera ko arimo kwica bene wacu iki kibazo urakibona gute kandi ko atari ubwa mbere RDF yabikoze muri za 1992 ubwo bicaga abagogwe kugira ngo babone ko barivandika igitero cy'ya 8 barabikoze ubwo bicaga barabimudende kugira ngo babone uko batera Kongo 1996 ibi bagiye babikora bagatanga bitamba abatutsi kugira ngo babone uko binjira mu ntambara zabo ariko amakuru dukumye kubona nuko bisho biri gahundi hari muri Masisi hariya wabivugaho iki cyane cyane ko bashaka kugira ngo barebe ikintu kishishe yabaye kishishe imira irotsa RDF mu birenge barimo barashaka uburyo bakora deviation cyangwa division deviation barebe ko
hari icyakorosa buriya bwicanyi bwa Kishishe usibye ko mbona ko sinzi niba bizakunda wabivugaho iki hari amakuru mwe mubifiteho Bwana François nababwiye yuko nta kintu Kagame azongera gukora gishyashya ntacyo nta kintu azazana ngo ubonere ikintu gishyashya Bwana François FPR n'uburozi ikintu bita FPR n'uburozi bicishije abantu tout simplement kugira ngo bagere ku cyo bashaka iriya yose ni imikino bari gukina biriya tukatubitegereje turabizi turabizi bira twatubitegereje bazana gutya bakazana ka nimero bakazana kandi bakagira gutya kugira ngo bikomeze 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 bizamo ariko icyo nakubwira ni uko kera wenda hari igihe byakundaga cyangwa se hakagira abantu babikomerezamo ariko nk'uko ubizi bwana François le communauté ziri muri kara karere zirabizi neza ibyo Paul Kagame ashaka kandi ntabwo zizongera kugwa muri uwo mutego nanone hari abakeka yuko bizagaruka no Kagame nta mukino n'umwe nta mukino undi azaba afite tutazi hawo nta kindi kintu ashobora gukina ibyo twari tubitegereje ko azongera kuzana moko ngo abantu z'abagiye kubica bako n'urese bari ko ari mu nzu ziri muri Congo ninde wagiye kubasanga ayi ziri mu Rwanda pito ko bari mu Rwanda babayiki nibyo numvishije muri amakuru wa BBC abaza umuvugizi wabo ati ibyo ntabwo mwaba mwakoreshwe mu buryo muri propaganda mu buryo bwa politiki muri mushyigikira ziriya ntambara za 2023 abura igisubizo nta gisubizo bafite Ese wari wabona mu Rwanda abantu bamanifesta manifestation mu Rwanda ni one way ni Karenzi wacu ni Rosa wacu nta bindi ya kuba ubonye abantu bari ku manifesta nta kintu babatwaye bari bien encadré ahubwo bakagira ndi de pancarte nibyerekana yuko guverinoma ibiriho inyuma ibyerekana yuko Kagame abiriho inyuma uzajye ku manifesta mu Rwanda uvuga uti ngo ubutegetsi ntabwo mbwemeye ibyo bari kuvuga atari byo maze uzareba erega iriya njyewe bwana François nta muntu n'umwe uyu munsi uzabitaho igihe ibyo nabyira Kagame biri ari gukora ni nko kuvomera mu rutete nta kindi ça ne marchera plus jamais plus jamais ibyo byo abyumve icyari gisigaye nuko Congo ibyumva ariko Congo yarabyumvishije nta mukongole n'umwe aho ari hose utazi ibyo Kagame ari gukina donc ça ne marchera pas du tout none ukiri aho ngaho turabona ko mu byukuri Kongo yakomeje ku yo ubwo Kagame ishaka kubakurura mu mirwano Kongo yafashe bataille diplomatique tubona ko yanabyaye nk'umusaruro ariko hagati aho tubona ibintu bisa n'ibicecetse ariko tubona tubona ko n'ubundi ari ikirunga kigiye kuturi kuko bizagenda kose waba utekereza ko Kongo izagumya guceceka izaba ikibazo gituruka ikigumya kurebera binjira ku mipaka bagira gute noneho tukibaza tuti ibyo basabye byose ariyo za Amerika byo basaba bati Kagame vanamo abahungu bawe vanamo abahungu bawe ariko nta gahunda turimo kubona ahubwo kuri front zose turabona ko imirwano irimo kandi bifata n'indi ntera birimo biranahenda Kagame cyane kubera ko noneho ntago ari fide se bahanganye yonyine
urabona ko RDF imeho n'ibibazo kubera ko buri village barajyamo barasanamo bakombata kandi bametiriza hariya ahantu ugasanga Kigali RDF no kugira perte nini cyane ibi nkeka ko bizanateza ibibazo bikongera gukururira RDF gumya gutemagura abaturage ibi bintu urabibona gute ntabwo ubona ko umuntu bita Kagame na RDF intambara bateguye Felix yashoboye kuyipangura none ukabona bashobora kuzana ikindi kintu cyo twakita nka apokalipsi kuko mu byukuri byo ari abagabo ni ukwiyahura kuko faca yimubwiye Felix amubwiye ati ibyo ugiye kuba ni ukwiyahura kandi uko turabibona ni ukwiyahura umugabo uramwirukana mu rugo rw'abandi ariko ati ngiyebe nzaza iki kibazo urakibona gute ubona amahezo n'ayahe mu byukuri ko tubona uko bizagenda kose iki byimbye kigomba kuzaturika Mugana François twari tubategereje Goma aho ngaho navuga ko bagize ubwenge baravuga bati ngo no ntitujye hari iyo bazi Goma bari kubona ibindi batigeze babona bari kubona kataraboneka bwana fasha nkubwiye yuko pion yose Kagame ari buze gushira imbere izaba izwi ko nta mukino n'umwe azagarura kuri terrain abantu batazi erega nabiri yakora ntabwo ari we wenyine aracyafite babandi babimubwiraga depuis 1994 nibo bakomeza n'igitabo nibo bakomeza kumubwira bati ngo garura zana gutya tugire gutya byose ntabwo biva mu mutwe we erega na Kagame nawe mumuha ubushobozi kandi ntabwo afite byose biva muri za laboratoire amubwira ati ngo ubukina gutya nabo bantu nabo ubwabo ntabwo bahindura ni icya gitabo bagarura bakagira ariko turi mu bindi bihe ibintu byarahindutse kandi n'abantu mu myaka 30 abantu baba bamaze kugira ubwenge bamaze kubona bari kubona ibintu kuri biri kugenda bwana François niyo bagutekera ibishyimbo uyu munsi bakajya babiteka bitandukanye n'amasosa ariko biba ari ibishyimbo ugera ukamenya ko ari ibishyimbo icyo kintu twibaza faci muri irya jambo yavuze abwira urubyiruko ati il faut s'en débarrasser du régime de Paul Kagame rero ni ikintu gikomeye cyane nibaza ngo ntabwo ari ikintu yapfuye kuvuga kuriya kivuye aho ngaho mu byukuri ndabizi ko Felix atari umuntu upfa kugira chantage ibintu bishatse kuvuga iki mu byukuri kuko urebye no mu gatsiko naho barimo barahuzagurika cyane bisha abantu kishishe isi iravugije induru bagiye gutabaza impunzi ngo zibafashe urugamba urabona ko mu byukuri na wasiwasi iri muri RDF iri muri Kagame na irigaragaza cyane ari nayo tunatinya ko ishobora kuvamo ikintu kibi kuko ari abagabo nk'uko fasha yavuze ati ni ukwiyahuza n'abiyahuza mu by'ukuri si uko ari abahanga mu kurwana cyangwa kugira gute icyo wenda barusha abandi ni ukwiyahura no kutagira ubumuntu kubera yuko afata abana ba rwanda agashyira hariya abapfa bagapfa iki kintu urakibona gute cyane cyane ko tubona ko urubyiruko rwumvishije intabaza za Felix sofa bashinzwe magana atatu bashobora kuba bitaye barimo gukora imyitozo mu mezi abiri atatu ane bazaba barangije imyitozo kandi ntabwo ari uko yabuze abasirikare bafite n'iriya mitwendi nayo ubona ko isa n'iyinjiyemo kugira ngo irinde gakondo yabo urabona ino ntambara bagumya kurangara urabona Kagame mu by'ukuri uku kunangira kwiwe kudashobora kuzakururira ibibazo abanyarwanda cyane cyane ko abantu batazi bite abantu batari batazi icyo twita intambara y'ibihugu ntabwo ari intambara abantu bagomba kwifuza kandi ntabwo nkeka ko izahora ibera ku butaka bwa Congo iki kibazo kivugaho iki bwana François
kugira ngo amahoro agaruke muri kara karere condition sine qua non yo kugira ngo amahoro amahoro agaruke hari nuko Paul Kagame bamuhagarika gukora ari amarorerwa ari gukora hariya muri kara karere nuko ava ku butegetsi ariko nkuko ubizi nta muntu warwaga garagara neza ushobora kuvuta ngo njye mfite iyo responsabilite yo kugira ngo bwa butegetsi debulone nkuko Perezida Félix Tshisekedi yakunze kubivuga le pouvoir de Paul Kagame est à déboulonner par tous les moyens pour que la paix revienne dans la région. Le pouvoir de Kagame est à déboulonner. Voilà, Jacques, ntabwo nari nzi ko success umuntu kwa kwita ku makuru umuntu bishobora gushonga mu munota umwe. Wa mugabo bavugaga bati Kigali irakirininze development rwose ubukungu burazamuka manywa nijoro ni igitangaza bamwe mu baturage bo muri za mu burengerazuba bwa Afrika ba West Africa bose bavugaga bati wadutiza Kagame nk'amezi atandatu ariko urabona ko bya bindi byose burya yari make up kwa kuno tuvuga ngo inkumi ijya buryo kubitaho make up ariko mwakubitana mu gitondo gasanga karabaye wapi na iya yari make up mu byukuri tumwe twabibona kakanya nta namwe bakimuvuga kivuga Kagame mu byukuri ya high table yavugaga wavuga ko barimo kuyimusunikaho ntago yabayibeshye Bwana François buri mukino ugira fin yaro buri mukino nkubwiye ko ubutegetsi bwa Paul Kagame buri mu marembera ikibazo gihari ni uko qui va prendre en charge yo élan yatuma yuko iyo possibilité iba réalisable niho hari ikibazo me naho ubundi icunga ryarahiye rwose faut pas chercher midi à 14h ntabwo Paul Kagame azongera gukora ikindi kintu tutazi ubu n'amayeri gusa ari gukina agarura asubiza no ikintu cyose gikira fazi yayo parce que wize no muri marketing bakubwira ko la vie d'un produit cycle d'un produit produit igeraho ikagira succès ikazamuka ikagera kuri hejuru kuri gatangira kamanuka c'est comme ça Kagame n'est rien d'autre qu'un produit qui est expiré maintenant ariko un produit qui cherche à se maintenir toujours kuri rayon kugira ngo abantu bakeke yuko ikiri valable mais il y a une qualité qu'il faut reconnaître pour Kagame donc il ne lâche pas malgré miyakai malgré byarikora il ne lâche pas c'est quoi l'apport yabandi c'est quoi l'apport de l'opposition comment est-ce que l'opposition cyangwa se abatavuga rumwe na Paul Kagame bashobora kumufasha kugira ngo iyo mpinduka ibe realizable moi de mon côté njye mbona yuko rwose
nta kintu ntegereje kuri Paul Kagame azakomeza na Qatar Qatar ye urukundo ibyo Qatar iri gukora muri Europe urukundo ko bigeze naho biri kugera eregaje ndabivuze le fruit est mûr le fruit est vraiment mûr ibiri byose sont des habillements ce sont des habillements mais nabundi en réalité n'y a rien babonye Félix Tshisekedi avec Joe Biden, sourire et tout. Et regardez, en politique, il n'y a rien qui est figé. Tout est dynamique en politique. C'est à toi de savoir comment jouer le jeu. Mais... abize Kagame bagakoreshwa ibi byose bakoreshwa uko bizarangira mu byukuri irangira ryabo ririgaragaza ubu ngubu nibyo ushaka kuvuga urabona Bwana François mwe abanyarwanda mwagombye deja kumenya abantu bari gukora ibyo bintu bibi mukajya mugushira ku gasi Il faut dénoncer. Il faut dénoncer. C'est comme ça que le président Félix Tshisekedi est arrivé à déboulonner le système. Il y a un système qui fonctionne au Rwanda. Il y a un système qui fonctionne mais on ne dénonce pas. Il faut dénoncer. Quand le président Félix Tshisekedi dit que le problème c'est le Rwanda, il a dénoncé à la vite. Abanyarwanda bagomba gukora akazi kabo bakavuga ati ngo hariya hano hari système ikora gutya. Abantu bari urabona nk'amafoto ari inyuma. Tukagira n'amafoto y'abantu bakora ibyo bintu. Kugira ngo buri muntu wese twese dufite amatelefone aho agiye akareba ifoto gutya akakompara akavuga ati ngo dore babana maze uzareba aho bazanyurana none uzareba aho bazanyura ndetse twebwe i Burayi twaravuze ati nta muntu nta mumizise n'umwe uzaza gucuranga i Burayi amahoro atari yagaruka mu gihugu ça marche nkungu abanyarwanda batangiye gukora akazi neza bakajya badenonsa bakavuga ati ngo ngo voilà le team ihari iri gukora ibintu Christophe naje kubona n'umuntu bita Koffi Olomide waruzi pa rumufo abantu bakigaho ko ari umufana wa Paul Kagame nawe yavuze ibintu bikomeye cyane rwose niba baramukurikiye Bwana François ntago dushobora kwemera ubwicanyi nta muntu ushobora kubwemera no c'est trop fort nta muntu ushobora kwemera ubwicanyi jusqu'à ce niveau il faut dénoncer ça il faut kuza kuri za media mukashiraho mukavuga ati ngo ngo le système FPR ngiye dore iri kompoze n'aba bantu n'aba abagiye goma n'aba abagize gutya n'aba ngaho niyo byaba ari anonyme nibyo byaba ari peu importe le moyen utilisé mais il faut commencer à dénoncer il faut commencer à démonter le système il faut commencer yo kuvuga ati ngo c'est ça voilà ce qui se passe n'abundi na abanyarwanda bazaba ari kore babonye ko muri kongo twe barakubwira ati muri mu general ngo ni wako ukora ibingibi abantu bakaverifya bakabona za actions bakabona gutya president agafata decision akavuga ati wowe nkuvanye ntago ibyo uko ntawe bihuye na za operation turukujya abanyarwanda nabo bari contre ce qui se passe actuellement mu gihugu cyabo nabo bagombye kuba capable de mener des actions comme ça en tant que nous a des ntabwo mbira ngo Félix ari kubikora ngo kubera ko ari président non
abaturage nkuko wavuze ntabwo ubu ngubu uzajya muri Congo ujya kurwana ngo uzahure gusa na FARDC no uzahura na resistance y'abaturage mais il faut pas toujours ko tujya twerekana les victimes tujya twereka aussi les héros abantu bari gutravaya abantu bari gukora kugira ngo ibintu bigende neza abanyarwanda barabica akabari no il faut que les gens qui travaillent bazana izo ntuza bakazishira hanze et ça doit être fait régulièrement voilà intambara indi ukuntu umuntu ashobora kuyitsinda vous connaissez le système vous connaissez qui fait quoi qui est qui où il est comment on le voit bishobora kuba d'une manière anonyme mukakrea un réseau aho abantu bose bafite téléphone mukuvuga ngo voilà dans moins de 10 minutes abantu bose bazaba bafite les informations bakeneye en moins de 10 minutes il faut qu'on ramène la paix dans notre région il faut ko amahora garuka mu karere k'ibiyaga bigari byo muri Afrika il faut que nous courions tous les moyens possibles, Zihari. Gana Jack Barak na Jirangorgo se kukonda una ni jiejisa na wichima kutujana mumagambo yogu soza na Jirangomu tunga Gihari ye kuko tunoturi njamo vihebibi tunoturi njamo vihebibi tasanjwe kuko isaha ni isaha ibibazo bizavuga turabizi isaha ni isaha turabizi ko ibibazo ushobora kuzacyana yandi ibyo tuvuga bitakiri bya bindi nuwe butumwa mwasugira baragaho mu RDF bakomeje koherezwa muri ziriya ntambara aho dufite abajenerali 56 bakoloneli 100 ngahe abajenerali b'amajoro 100 ngahe bose Kagame yohereza mu izo ntambara zo kujya guhungabanya umutekano mu kindi gihugu ariko tubizi neza ko uko bizagenda kose hari igihe izo ngaruka bateza abandi nabo zishobora kubagiraho ingaruka ako mu by'ukuri umunyarwanda akabatari atabifitemo uruhare nkanagira ngo basigire ubutumwa bwihariye bw'abariye abayobozi bose bo muri RDF kuko tubizi neza ko uko bizagenda kose nyuma y'ibi byose azaba urubanza bwana François icyo nababwira nuko twese turi abantu kwese dufite amaraso dufite ubwonko dufite umutima ariko nibashira ubwenge kugihe bamenye ko ira ntamara nabo bazatsinda uko byagenda ko ntago bazatsindira namba ntabwo abasirikare badufashe kugarura amahoro muri karakarere intambara ibe yo kugarura amahoro ayo kwica abandi baturage bari hariya muri karakarere ko nta hantu bizageza abanyarwanda abari bose yaba ari nabo bazungu babashyigikiye cyangwa se n'abandi babashyigikiye naho bizagera kandi ntibaze kurwana muri Congo baje kandi bazi ko bazasubirayo ntabwo Congo izakomeza kuba ya Congo ya James Kabarebe chef d'état-major muri Congo nano je byararangiye nimba ari cyo ari byo bagifite mu mutwe barimo baribeshya Congo ifite indi leadership ifite indi gahunda iri guprepara indi avenir donc babyumve kandi niba babyumvishe bashobora no kubyumvisha ubayobora kandi abanyarwanda basaba bose gushyira hamwe kugira ngo twese turebe ukuntu dushobora gukemura iki kibazo cyo kubura umutekano muri karakarere ubwo bushobozi turabufite ikibuze gusa ni volonté n'urukundo rwo gushyira hamwe kugira ngo abantu bagere ku cyo bashaka n'iryo jambo narangizaho bwana François Kani murakoze kuba twabanye namwe muri ikiganiro
kuri uyu mugoroba. Murakoze bwana François. Murakoze cyane, twongere tubashimire rwose mu izina rya Radio Umwe. Nkuko nyankunda kubivuga, buri mu general wese agira intambara ya nyuma arwana, yayitsinda akaba marishari, yayitsindwa agapfukama. Ibi nibyo tubwira abanyarwanda ngo ibi byose Felix yarabwiye ati Kagame wakoze byinshi mu gihugu cyanjye, ariko ubu ngubu niba wumva kongera kubisubiramo hazaba ari ukwiyahura. Kandi kirimo kugaragara koko umugabo ntabwo yitegwiye kureka ibyo arimo, bigaragara ko arimo gushyira ubuzima bw'abanyarwanda mu kaga, kubera ko izi ntambara tuzi aho zirimo kwerekeza kandi bizaba bibi ku munyarwanda aho azaba ari hose, si ku munyarwanda gusa, ni akarere kose kabaye afekte, kazahura n'ibibazo hejuru y'ubutegetsi bw'umunyagitugu uvuga we ko azahitana byose niba ngombwa ko agenda. Kandi kuko bimo biragaragara nkuko Felix yavuze ati uri muri yahura, niko turimo kubibona. Nkaba nabwira abanyarwanda b'abasirikare bose mvuga ngo birabaje cyane kubona mwarahawe ayo mapeti kugira ngo murinde igihugu, mukaba mukoreshwa nk'abacancuro, mukoreshwa nk'abamisiyoneri, aho mujyanwa mu ntambara zitari zo kurinda igihugu, ahubwo ari zo kugenda nk'abantu bagiye gufasha abampatsi ibihugu n'ayo makompanyi na za mafia bakorana kugira ngo bakomeze kwiba umutungo wa Congo. Ariko mu by'ukuri bikaba ari umuvumo bazanira abanyarwanda, kubera ko nkeka ko izi n'umunyarwanda aka kanya nkeka ko ari umuvumo barimo gukururira igihugu cyacu. Nk'uko bisanzwe rero biganiro bya Radio Umwe na Kadashira, mwari kumwe nanjye François Mutuyemungu, nongere nshimire bwana Jack Borak mu izina rya Radio Umwe, naho ubutaha turabakunda.